Je pense que maintenant tu es familier avec l'histoire du mot du temple. ndatekereza ko ubu noneho umaze kumenyera ibijyanye n'amateka y'umusozi w'ingoro Qu'on appelle aussi esplanade des mosquées. ariyo nanone witwa umusozi wubatseho iriya misigiti. Parce que présentement, à l'endroit où avait été érigé le temple de Salomon et le second temple, kubera ko nonaha hariya nyene hari hubatswe ingoro ya Salomoni n'ingoro ya kabiri. maintenant il y a deux mosquées. Mu iki gihe hubatseho imisigiti ibiri. Je pense que vous êtes familier avec cela. Ibyo ndibaza ko mumaze kubimenya. La première mosquée s'appelle comment? Umusigiti wa mbere witwa ngwiki? Umusigiti wa mbere witwa Dôme du Rocher. Ni umusigiti kuri ya musozi w'ingoro. Umusigiti wa kabiri witwa El Aqsa. Niyo misigiti ibiri yubatse kuri ya musozi w'ingoro. Donc il faut comprendre l'histoire d'Israël Mbere na mbere mukiye gusobanukirwa amateka ya Isirayeli par rapport à ce que la Bible dit kubijyanye n'ibyo Bibiliya ivuga, et voir si l'histoire témoigne de la véracité de la Bible. no kumenya neza ko amateka ahamiriza ukuri kwa Bibiliya. Il faut connaître l'histoire de Jérusalem Ukiye kumenya amateka ya Yerusalemu du point de vue de Dieu nk'uko Imana ibivuga cyangwa ibireba, et aussi du point de vue de l'histoire. ariko nanone nk'uko amateka abihamya. Il faut aussi connaître l'histoire du monde du temple Ukiye kumenya nanone amateka y'umusozi w'ingoro du point de vue de la Bible nk'uko Bibiliya ibivuga, et du point de vue de l'histoire ariko nk'uko n'amateka abihamya ou des avis des uns des autres. cyangwa bamwe na bamwe uko babivuga. Alors, il faut aussi connaître l'histoire de l'Église Mukwiye nanone kumenya amateka y'itorero dans le plan de Dieu mu mugambi w'Imana, par rapport à Israël. C'est-à-dire l'histoire de l'Église par rapport à Israël. amateka y'itorero uyabangikanije na Isirayeli. Tout ça, il faut que vous puissiez être à mesure de le saisir dans l'esprit. Ibyo byose rero mukwiye kuba muri ku rwego rwo kubisobanukirwa mu buryo bwo mu mwuka. Autrement, notre foi sera une foi flottante. Bitabaye uko ukwizera kwacu kwaba ari ukwizera kudafashe gukubitwa n'imiyaga. Dans ce livre Muri iki gitabo qu'on appelle la Bible, aricyo twita Bibiliya, il n'y a rien que Dieu a donné qui n'a pas de sens. nta kintu na kimwe Imana yatanzemo kidafite ubusobanuro. Tout a un sens. Buri kimwe cyose gifite icyo gisobanura. Et tout est donné pour notre utilité, pour l'utilité de notre foi. Kandi buri kimwe cyose cyatanzwe kitugirira umumaro mu byo kwizera. Donc, si tu es vraiment né de nouveau, Rero niba koko waravutse ubwa kabiri, tu dois faire un effort de ta part ukwiye gushyiramo imbaraga mu ruhande rwawe afin de donner au Seigneur le temps de t'instruire. kugira ngo uhe umwami umwanya wo kukwigisha. Je l'ai dit et je le répète, Ndabivuga, narabivuze kandi ndabisubiramo, on ne ramasse pas de l'or à la surface. ntabwo turagura zahabu hejuru ku butaka. Peut-être dans le temps, Wenda mu bihe byashize bya kera, des fois on trouvait de l'or à côté du lit d'une rivière, par exemple. rimwe na rimwe baraturaguraga zahabu ku nkombe z'uruzi. Maintenant, ce n'est plus le cas. Ariko ubu ntabwo ariko bikimeze. Donc, il faut creuser, creuser, creuser Rero umuntu akwiye gucukura agacukura pour avoir quelques poussières, peut-être. kugira ngo ashobore kubona dukeya Vous voyez? umukungugu Il y wa. en a même qui meurent Ndetse hari n'abapfa en cherchant de l'or barimo gushakisha zahabu suite à l'éboulement de la terre igihe ubutaka bubaguyeho et meurent. noneho bukabagwira bagapfa bari munsi Mais ces y'ubutaka. gens-là donnent leur vie, Abo bantu rero batanga ubuzima bwabo, prennent des risques bakemera hari ubuzima bwabo pour des choses qui sont passagères. ku bintu by'igihe gito. L'or, périssable. Zahabu ishira. Vous comprenez? Murabyumva? Ce sont des richesses qui sont passagères. Kuko n'ubutunzi bushira bw'igihe gito. Peut-être à titre d'information en tant qu'Africain. Reka mbahe gezeho inkuru imwe Parce que nk'abanyafurika je parle de l'or.
kuko ndimo ndavuga kuri zahabu. Savez-vous que aux environs du XIIIe siècle, Mwari mubizi ko mu kinyejana cya 13 aho ngaho l'Afrique était une puissance économique. Afrika cyari gihangange mu bukungu. Dans les contrées de Mali et Mauritanie par là, Muri abice by'igihugu cya Mali n'igihugu cya Mauritania il y avait un empire hari ubwami dont le souverain umutware wabwo cyangwa umwami wabwo était l'homme le plus puissant de la terre. yari we mwami w'igihangange ku isi yose. Cet empire Ubwo bwami était en possession des tonnes d'or. bwari butunze amatoni n'amatoni ya zahabu. Et à cette époque-là, l'économie était basée sur l'or. Kandi muri icyo gihe ubukungu bwari bushingiye kuri zahabu. C'est pas l'argent conventionné comme nous l'avons. Ntabwo ari amafaranga nk'aya dukoresha. Les billets. Ibi bipapuro, amafaranga, amanoti dukoresha. Donc c'était l'étalon d'or. Ahubwo cyari igipimo cya zahabu. Alors ce souverain, Uwo mwami rero en allant à la Mecque, parce qu'il était musulman, igihe yajyaga imaka kuko yari umuyisilamu, il avait une suite, une délégation qui était très impressionnante. Des chameaux, toute sa cour avec des quantités extraordinaires d'or. yari afite abantu benshi bamuherekezaga n'amangamiya benshi bitwaje na zahabu nyinshi cyane. Donc, il était tellement puissant que même les nations européennes le craignaient. Yari gihangange mu buryo buhambaye ku buryo n'ibihugu byo mu burengerazuba byamutinyaga. Parce que économiquement, c'est lui qui possédait plus d'or. Kubera ko mu buryo bw'ubukungu niwe yari afite zahabu nyinshi. Donc ce n'était ni l'Europe ni l'Asie, c'était l'Afrique qui était une puissance économique à cette époque. Rero ntabwo bwari n'Uburayi cyangwa Aziya byari bifite zahabu nyinshi, ahubwo yari Afrika icyo gihe. Il faut connaître aussi l'histoire du continent. Muke kumenya nanone n'amateka y'uyu mugabane. Mais aujourd'hui, d'où est parti cet or-là? Ariko uyu munsi iyo zahabu se yagiye he? Il n'y a plus. Ntayigihari. Ça a été pillé, etc. Yarasahuwe n'ibintu. Avec la dislocation de cet empire. Igihe ubwo bwami bwasenyukaga. Pour ceux qui suivent l'histoire du Mali, parce qu'il y a le Mali revient souvent dans l'actualité à cause des terroristes là-bas, c'est lui qui a construit la ville de Tombouctou. Kubera ko Mali, igihugu cya Mali kiravugwa cyane mu makuru kubera ibyihebe biriho birakorera hariya. Uwo nguwo niwe yubatse umujyi witwa Tombouctou, qui est connu comme une ville culturelle, intellectuelle de l'époque, bien sûr religieuse. Uzwi nk'umujyi mu muco, mu bwenge no mu by'idini. Ils ont laissé une grande bibliothèque. Uwo mwami yasize ibitabo byanditswe ku mateka. Bien sûr, les Européens ont pillé ce patrimoine. Abanyaburayi barasahuye rero. Ça veut dire dans ces livres, il y avait des recherches. Muri ibyo bitabo harimo ubushakashatsi. Donc, pour dire que l'Afrique n'est pas ce qu'on nous dit. Kugira ngo mumenye ko Afrika atari uko bayivuga. Donc, il y a un héritage, un rayonnement. Hari umurage wo kumurika. Donc, l'Afrique a rayonné Afrika à un yaramuritse certain moment de son histoire. mu gihe runaka cy'amateka yayo. Amen. Amen. Un homme qui ne connaît pas d'où il vient, il ne saura pas où il va. Umuntu atazi iyo akomoka ntabwo aba azi n'aho agana. En vivant comme ça, en tant qu'Africain, on ne sait pas, on ne connaît pas l'histoire du continent, on ne connaît rien du tout. Alors, les gens vont nous faire avaler ce qu'ils veulent. Mu kubaho kunguku nk'umunyafrika utazi amateka yawe niki, umuntu yakira ibyo bamuhaye byose. Donc, c'est à toi de découvrir ce que tu es Ni wowe rero ukwiye kumenya icyo uri cyo. et vivre ton identité. Ni wowe ukwiye gushaka kumenya icyo uri cyo no kuba nk'icyo uri cyo koko. La force d'Israël que nous sommes en train d'étudier aujourd'hui, Imbaraga za Isirayeli turigaho sa force dépend de la connaissance qu'ils ont de leur identité. Isirayeli turigaho iki gihe imbaraga zayo zishingiye muri uko kumenya icyo iri cyo.
C'est ça leur force. izo nizo mbaraga zayo. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Donc, il faut que chacun fasse un effort Rero ni ngombwa ko buri umwe wese ashiramwo umwete pour essayer d'aller loin dans la recherche de la pensée de Dieu. kugira ngo agerageze kujya kure mu gushakisha kumenya igitekerezo cy'Imana. Il faut qu'il y ait de la volonté. Hakwiye kubamo ubushake, Et là où il y a la volonté, il y a le pouvoir. kandi ahari ubushake hari no gushobora. Amen. Amen. Mais il faut que tu valorises la parole de Dieu. Ariko mbere na mbere ukwiye guha agaciro ijambo ry'Imana. Pourquoi est-ce que les gens se lèvent tôt pour aller travailler ou trimer? Kubera iki abantu babyuka kare kare kujya gukora imirimo itandukanye? C'est parce que ils espèrent qu'ils vont avoir de l'argent. Nuko batekereza ko bari bubonemo amafaranga. Alors, si tu sais que la parole de Dieu vaut plus que tout l'or du monde, Niba rero uzi ko ijambo ry'Imana rifite agaciro kurenza zahabu yose yo mu isi, alors tu vas consacrer aussi du temps pour la parole de Dieu. icyo gihe rero uzaha umwanya ijambo ry'Imana. Non seulement en venant ici pour écouter, Atari igihe waje gusa hano gutega amatwi, mais dégager un temps personnel. ariko ugafata umwanya wihariye Tu wenyine, prends ta Bible, ugafata Bibiliya yawe, tu prends ton bloc-notes ugafata aho wandika, et tu revois ukongera ugasubiramo, et tu pries. ugasenga, Tu demandes au Seigneur d'ouvrir l'intelligence ugasaba umwami kugufungura ubwenge pour comprendre les Écritures. kugira ngo usobanukirwe ibyanditswe. Et ça réjouit le cœur de Dieu. Ibyo rero binezeza umutima w'Imana. Amen. Amen. Alors, entrons dans le vif du sujet de ce soir. Reka twinjire mu kigwa cy'uno munsi. Nous allons aujourd'hui voir, si tu veux écrire, le thème de ce soir, c'est le traité de 7 ans entre Antéchrist et Israël. Umutwe w'amagambo w'uyu mugoroba ni isezerano ry'amahoro hagati ya Antikristo na Isirayeli. Ça veut dire que, écoutez bien, Mwumve neza, pourquoi est-ce que Israël se lancera dans ce traité? kubera iki Isirayeli izinjira mu iryo sezerano? D'abord, ce traité a commencé à être révélé Mbere na mbere iryo sezerano ryatangiye dans l'Ancien Testament. mu isezerano rya kera. Nous allons commencer d'abord par Daniel, mais nous allons aller aussi dans Ésaïe. Turi buhere muri Daniyeli, noneho tujye no muri Yesaya. Ouvre ta Bible, Daniel chapitre 9. Tujye muri Daniyeli igice cy'Icyenda. Lisons depuis le verset 20 jusqu'à 27, mais nous voulons nous attarder sur le verset 26-27. Mais lisons. Duhere kuri 20-27. Nuko nyivuga nsenga natura ibyaha byanjye n'iby'ubwoko bwanjye bw'Abisiraheli, kandi ntakambira Uwiteka Imana yanjye kubw'umusozi wera w'Imana yanjye. Ngikomeje gusenga, umugabo Gaburiyeli nabonaga ngitangira kwerekwa aratumwa, maze aragaruka aza n'ingoga igihe cyo gutamba igitambo cya nimugoroba cyenda kugera. Ankoraho arambwira anyigisha ati, Danieli, ubu nzanywe no kungura ubwenge bwawe. Ugitangira kwinginga haje ijambo, kandi nzanywe no kurikubwira kuko ukundwa cyane. Nuko iryo jambo uritekereze cyane, umenye n'ibyo weretswe. Ibyumweru 70 bitegekwa ubwoko bwawe n'umurwa wera, kugira ngo ibicumuro bicibwe n'ibyaha bishire, no gukiranirwa gutangirwa impongano, haze gukiranuka kw'iteka. Ibyerekanywe n'ibyahanuwe bifatanishwe ikimenyetso, ahera cyane hasigwa amavuta. Nuko ubimenye ubyitegereze yuko uhereye igihe bazategekera kubaka i Yerusalemu bayisana kugeza kuri Mesiya umutware, hazabaho ibyumweru 7, maze habeho ibindi byumweru 62, bahubake basubizeho imiharuro n'impavu, ndetse bizakorwa mu bihe biruhije. Ibyo byumweru uko ari 62 nibishira, Mesiya azakurwaho, kandi ntacyo azaba asigaranye, maze abantu b'ubutware uzaza bazarimbura umurwa n'ubuturo bwera. Uwo iherezo rye rizaba nk'utembanywe n'umwuzure w'amazi.
intambara n'ibyago bizarinda bigeza imperuka, niko bitegetswe. Uwo mutware azasezerana na benshi isezerano rikomeye rimare icyumweru kimwe. Nikigera hagati azabuzanya ibitambo n'amaturo. Umurimbuzi azaza ku ibaba ry'ibizira, maze kugeza ku mperuka yategetswe uburakari buzasandazwa kuri uwo murimbuzi. Amen. Amen. Je vais vous expliquer ça, c'est très important. Ibi ni by'ingenzi, reka mbibasobanurire. Parce que l'ange Gabriel Kubera ko marayika Gabriel a révélé au prophète Daniel yahishuriye umuhanuzi Daniel des choses extraordinaires ibintu bitangaje dans lesquelles même aujourd'hui nous sommes. ibyo turimo n'uno munsi. Donc Daniel voulait comprendre Rero Daniel yashakishije gusobanukirwa ce que l'ange lui révélait. ibyo marayika yarimo kumuhishurira. Déjà au chapitre 8, Uhereye ku gice cya 8 il vient de lui révéler atangiye abanje kumuhishurira l'avènement ukuza de deux empires k'ubwami bwo mu buryo bubiri qui viendront après Babylone. buzaza nyuma ya Babuloni. Donc chapitre 8, Igice cy'8 il rero parle du bélier et du bouc. avuga ibyo imfizi y'intama n'ibyo imfizi isekurume. Souvenez-vous que pendant que Daniel reçoit ces prophéties, Mubyibuka igihe Daniel yakiraga ubu buhanuzi nous sommes sous l'empire babylonien ni mu gihe cy'ubwami bwa Babuloni qui a dominé le monde. bwategetse isi. Aussi, il faut que vous le sachiez, Mukwiye nanone kubimenya parce que c'est très important. kubera ko ni iby'ingenzi. Amen. Amen. Là, le chapitre 9, Rero aho mu gice cya 9 il est question de l'empire romain ikivugwa ni ubwami bwa Roma par rapport à Israël. ku byerekeranye na Isirayeli. Comprenez? Murabyumva? Daniel reçoit ce qu'on appelle le calendrier prophétique. Daniel yakira icyitwa ikirangagihe cy'ubuhanuzi Que lorsque Israël ko igihe Isirayeli sortira de 110 ans de captivité à Babylone izava muri bwa bunyage bw'imyaka 70 i Babuloni et qu'on va commencer à compter la restauration de Jérusalem bagatangira kubara isanwa rya Yerusalemu qui avait été détruite précédemment par les armées de Nebuchadnezzar. yari yarasenyutse mbere n'ingabo za Nebukadinezari. Ils vont compter 7 semaines. Bazabara ibyumweru 7 Les travaux vont se faire. imirimo ikorwe. Ils vont compter encore 62 semaines. None babare ibyumweru 62. Ce ne sont pas des semaines comme les nôtres. Ntabwo ari ibyumweru nk'ibi byacu. On les appelle des semaines septennales. Ça veut dire c'est une semaine égale 7 ans. Icyumweru bivuga ko icyumweru kimwe ni imyaka 7. Vous comprenez? Murabyumva? Hein? Ça veut dire après la déportation, nyuma rero yo gutwarwa mu bunyage, ils vont passer 70 ans à Babylone et ils vont revenir. bazamara imyaka 70 i Babuloni noneho bagaruke mu gihugu C'est cyabo. en 534 Ni muri 534 que l'empereur Cyrus umwami Kuro, le Grand umwami Kuro mukuru a décrété que les Juifs retournent chez eux. niho yasohoye itegeko ko abayahudi bagaruka mu gihugu cyabo. En 538, Muri 538 c'est là où il faut commencer à compter le calendrier prophétique que l'ange Gabriel a donné à Daniel. niho umuntu agomba guheraho kubara kiriya kiranganihe Écoutez-moi, marayika écoutez-moi, mes frères. yahaye Daniel. Les Juifs n'ont pas aucune excuse d'avoir refusé le Messie. Abayuda ntacyo bafite cyo gushingiraho kuba baranze Mesiya. Nous n'avons pas de calendrier que Dieu nous a donné. Twebwe nta kirangangihe Imana yaduhaye. Parce que nous sommes un peuple spirituel et dans le monde spirituel, il n'y a pas de semaine, il n'y a pas de mois, il n'y a pas de jour. Kubera ko turi ishanga ryo mu mwuka kandi mu mwuka nta byumweru nta n'iminsi ihari. Voilà pourquoi nous n'avons pas de Shabbat. Niyo mpamvu tudafite sabato. Parce que nous sommes dans l'esprit. Kuko twe turi mu mwuka. Dans l'esprit, il n'y a pas de lundi, mardi, mercredi, Mu dimanche. mwuka nta kuwa mbere kuwa kabiri ku cyumweru. Qui a compris? Ninde wabisobanukiwe? Les Juifs, c'était un peuple terrestre. Abayahudi ni ishanga ryo ku isi Avec un calendrier terrestre. n'ikirangagihe cyo ku isi. Nous sommes un peuple spirituel. Ariko twe turi ubwoko bwo mu mwuka. Non calenda. Nta kirangagihe dufite. On vous dit, oui, barokore Bethel, vous ne respectez pas Shabbat, Sabbato. Bakaba muri Beteli abarokore ntabwo mubahiriza mwiziza sabato. Marayika Gabriel abwiye Daniel iki? Amuhaye calendrier irimo ibiki?
ibyumweru 70 nibyo byashira ubwoko bwawe. Kandi twumvise ko icyumweru n'imyaka 7, ubu ibyumweru 70 n'imyaka 490. Uvuga uti wabibaze 400? Imana rivuga ibizagena bikorekeramo. Imana iyo myaka 490 ari byumweru bingahe? Imyaka 490. Iravuga ko babanza kubara imyaka 7 ihwaye ibyumweru 7. Ce sont des septennats de semaines, OK? Ngo Yerusalemu izubakwa. Bivuga ngo bavuye mu gihugu cya Babuloni mu mwaka 438. Imyaka 538, 538 imbere ya Yesu. Babanze babare iki? Ibyumweru 7, 7 fois 7. Karindwi ukuba karindwi ni kangahe? 40. Ngo hazubakwa. None ngo bongere babare ibyumweru 62. Ni bingahe? Imyaka 32 fois 7. 434. OK? None marayika aravuga ngo icyo cyiciro cya kabiri kigizwe n'ibyumweru 32, imyaka 430 na kangahe? 4. Ngo Yerusalemu izubakwa mu gihe kiruhije. Twarababwiye umuntu yitwa Antiochus Epiphanes wa 4. Nari kimwibuka. Ari wakomoka muri umwe mu bagenero ba Alexandre le Grand bigabanije ubwami bwa shebuja, bo bagafata igice cy'amajyaruguru ya Israeli mugwa mukuru Syria. Murabyibuka? Uriya rero ariwe ishusho ya Antikristo uzaza. Banyumvise? Ibyo yakoze nibyo Antikristo aza kukiza ko ni mukumwe. Uriya rero yahoraga abateza ibibazo, murabyumva? N'izindi ntambara z'ibihugu bitandukanye. Egiputa ikajya gutera Syria, Israel ikazaba isibaniro ry'imirwano. Mu gihe imirwano ihari, kubaka bigahagarara. Nivuga ngo Israel bayinyuragamo mu ntambara zabo. Mwabyumvise? Abava amajyaruguru bamanuka muri Afrika bajya epfo kurwana bakanyura muri Israel. Ibyo nibyo bihe biruhije marayika yavuze. Mwabyumvise? Ariko ikintu cyeke tureba niki? Ngo kwiherezo ry'icyumweru cya 62 mu bisanzwe zabari kwiherezo ry'icyumweru cya 69. Sibyo? Ibyumweru 7, 62 ni bingahe? 69 ni imyaka 490 gukuramo 7. Ubwo ni ingahe? 2. 3. Sibyo? None ngo icyo cyumweru rero marayika aravuga iki? Umviriza, hanyuma ututaha neza utekereza yuko ari igihe cyuko ukora ibyo ukora byiza ariko ube maso. Igihe cy'imikino cyarashize. Umviriza, ibi Daniel arara ibihabwa ryari ku ngoma ya Babuloni. Ba Antiochus bari batarabaho. None kira cyumweru cya nyuma ariyo myaka 7 ya nyuma. Sibyo? Ngo iriya myaka, umviriza, kira cyumweru cya 69, ibyumweru 7, 32, 69 ku mwaka wa 434 uhereye bavaga i Babuloni. Sibyo? Ngo Mesiya, sibyo, azabaje. Bibiliya Kinyarwanda ntiyevuze neza ngo naco azashigaje. Non, ngo le Messie sera retranché et n'aura pas de successeur. Nous voyons ngo Mesiya naza retranché. Nous voyons Mesiya naza azicwa. Sibyo? Azavaho kandi hauza musimbura. Ngo kwiherezo ry'icyumweru cya 69 Mesiya azaza, hanyuma akurweho ntawuza musimbura. Murabyumva?
amen. Uko umwuka wera ntabwo yaje kumusimbura, kuko umwuka wera ni umwuka wa Kristo, amen. None dere abayuda bari bafite bariya bitwa abanyabwenge, bari bitwa les scribes, bariya muguke bafarisayo n'abasadukayo b'abascribe, abarishinzwe gusobanurira ubwoko bwa Isirayeli ibyanditswe, bari bafite ikarandiriye. Bivuga ngo bari bafite kubara, bakamenya ngo uyu rero uyu mwaka kutugezemo Mesiya akwiye kuza. None ku iherezo ry'umwaka wa 483, amen, uwaje yitwa Mesiya ni Yesu Kristo. Nimba se Yesu atari Mesiya, ko nyuma ye nta wundi yaje. Wayumvise? Noneho Imana mu bwenge bwayo, igihe Yesu yazaga, yaje ku iherezo ry'icyumweru cya 69. Wayumvise? None hasigaye icyumweru kimwe, cyaratangiye nikiratangira? Ntabwo kiratangira. Hagati y'icyumweru cya 69 n'icyumweru cya nyuma ngo bibe 70, tumaze kunyuzamo imyaka isaga 2000. Nuvuga ngo kuko abahanuzi bose rya kera ibyitorero byari bihishwe kuri bo, Imana yaberetse iherezo y'icyumweru cya 69, Mesiya akaza n'umurimo we, hanyuma akagenda. Imana ibatambutsa imyaka 2000 yose ishize, ibereka icyumweru cya nyuma gisigaye. Iriya vide abantu bose rya kera badanye ntabyo babonye. Niyo Paulo yavuze ngo ibyitorero ubwiru bw'Imana ngo byahishwe urundi runganwe. Nenda byumvise? Murabibona? Iyo usomye Daniel ubona ko ava kuri verse ya 26 agasimbuka kuri 27, kandi agataho hashize imyaka isaga 2000 ntacyo yabonye, kuko n'itorero ryari rihishwaho. Ikiza kubwira ko ubuhanuzi bugira bujumpinge, bugira busimbuke ku murongo wa 27, amen, nuko bizakorwa muri cya cyumweru cya nyuma, ariyo myaka 7 ya nyuma, bitangire gushigwa mu mwanya wabyo. Niki turangize, niki marayika yavuze kizakorwa mu cyumweru cya nyuma? Ombereza nushaka wandike ngo ombereza ngo ubwoko nibyo banditsariye ngo umukuru w'ubwoko buzasenya ingoro. Musubiremo. Nago bavuga ngo ubwoko bw'umukuru azasenya ingoro. Umukuru basumire. Ibyo byumweru uko ari 62 nibishira, Mesiya azakurwaho. Aha, nukuvuga ngo Mesiya azabambwa ku musaraba, ahambwe, azuke, asubire mu ijuru. Maze abantu b'umutware uzaza bazarimbura umurwa n'ubuturo bwera. Stop. Amen. Umviriza. Kugira ngo tuzamenye uriya mutware avugwa mu murongo wa 27, okay? Turacyari kuri 26, okay? Uriya mutware azasezerana, byasezerano navuze kare, kugira ngo nituzamushakisha handi, Imana itanze precision ngo ubwoko buzasenya ingoro izubakwa. Imwe Mesiya azaza asanga ku iherezo y'icyumweru cya 69, ngo muri ubwo bwoko nimubona ubwoko buzasenya ingoro, ngo nibwo buzavamo umukuru azasezerana Israeli byasezerano. None mu mwaka 7 abasenya ingoro Yerusalemu ni Roma. Titus niwe ayoboye ingabo za Roma, basenya ingoro, nibasiga ibuye rigeretse ku rindi. Bivuki rero aho niho rero ukwiye kumenya ngo Antikristo nta handi tukwiye kumushakira, azava ku mugabane wa Roma ya kera, aribyo bihugu by'uburengera zuba.
ndabyumvise ngo umukuru w'ubwoko buzasenya Yerusalemu n'ingoro ngo niwe azasezerana na benshi isezerano ry'imyaka 7 aricyo cya cyumweru cya nyuma. Amen. Maze kumenya twese azaturuka dushingiye kuri Danieli 9:26 abasenye ingoro mu gihe cy'iherezo hazaguruka muri bo umukuru azasezerana na benshi mu Bisirayeli isezerano ry'icyumweru kimwe cy'ubuhanuzi gihwanye n'imyaka 7 kubera ko Isirayeli izagenda gusezerana n'uriya muntu igasezerana n'abantu bayitsembye mu mateka yabo. Imana iravuga muri Yesaya tuzayibona ngo abakuru ba Isirayeli bo mu gihe cy'iherezo ngo kwisunga Imana yabo ngo bazesunga uwabakubise. Tuzabaha n'ingendo byera ngo kwisunga Imana yabo bazisunga uwabakubise ngo bagasezerana nawe ngo iryo sezerano bakaryita iry'amahoro. Sibyo kugira ngo ibyago ntibagereho ngo nyamara jye witeka nzaricamo kabiri iryo sezerano nzarivuma ngo ibyo mwasezeranye ngo nibibabeho ahubwo ibyo mwatinyaga bizababaho ngo ibyago bizanyura mu gihugu. Wabyumvise? Birumvikana? None reka turebe mu gihe cyacu niki cyatuma uno munsi abakuru ba Isirayeli bazasezerana n'Uburayi cyangwa n'Iburengerazuba. Murazi impamvu? Nuvuga ngo Isirayeli umviriza Isirayeli mu gihe kizaza izisanga ihagaze yonyine ibona menace zituruka mu majyaruguru cyane mu Burusiya ikabona menace z'aba Iran iracura intwaro zo kuyirimbura iri muri Iran ikakubita muri Israel. Nono izisanga ntabwo igifite protection mu bisanzwe logiquement yakavuze ati nubwo amahanga yose yatureka dufite ntabwo ko bazakora. Nono izakubita imitwe ijya no hino aho kwisunga Imana yabo ahubwo bazareba ishobora kwa protection muri icyo gihe bazagenda kuri bwa bwoko bwasenye Yerusalemu n'ingoro ariyo Roma ariyo bihugu by'Uburayi. Hanyuma iryo sezerano nirigera hagati ruvango nyuma y'imyaka 3 n'igice uriya mukuru wa Roma azabahinduka. Hanyuma tuzakurikira ibintu byinshi bihishwe muri cya cyumweru cya nyuma cya karandiriye marayika yahawe n'Imana ngo aheda Danieli. Iriya karandiriye twebwe twiriye he ngayitorero turiye muri ya karandiriye muri ya karandiriye turihe ntaho. Niyo mpamvu marayika yavuze ngo iyi karandiriye ihawe ubwoko bwawe. Ese ni ngombwa twe tubimenya twebwe? Yego kubera ko twebwe turi hagati ya verse ya 26 na 27. Nubwo tutavugwa hariya ariko niho turi. Iyo dufite revelation tumenya aho turi. Niyo mpamvu twavuze ngo turi mu gakubo. Ibyo rero bituma tuba ibizakorwa muri cya cyumweru cya nyuma tutangiye kubibona. Nuvuga ngo rero amateka ya Isirayeli agira jumping mu murongo wa 27. Vuga ngo itorero rero twadukubo twatugira dufungwe ariko kuzamuka kw'itorero. Bwana sifiwe. None mukurangiza ninde azakubwira ngo itorero ntago riri hafi kuzamuka? None karandiriye prophétique si mibare si mibare marayika yatanze imibare ni uhe marayika? Na niwe yabwiye Mariya ko azabyaraye Yesu. Yaramubyaye se? None kubera ko mutizera kuri iyo karandiriye nayo izasohozwa. Ikintu rero kinteye ikibazo niki nuko Imana itatubwiye ngo
tuzamara umwaka twitegura. Yaravuze ngo mwebwe mu kanya ko guhumbya muzisanga n'abatwaye. None murabona ibiro biraba ni ibintu bibe biratsura bitujyana mu cyumweru cya nyuma cyakarandiriye Imana yahaye Abisirayeli. Ibizakubwira ngo ntiwiyeze ntutunganye inzira zawe ni Satani, kuko naho ubundi ibintu byararangiye. Ibi rero impamvu tubizanye nuko ari byo bintu noneho ibya mbere c'était prophétie, twabwira ibintu bizaba ibyabaye papa bamwizere n'ibitegereje. Ariko uyu munsi Imana yazanye imibare. Mwabibise yazanye imibare n'amateka ahamya iyo mibare. Ibi rero ntabwo bikiri byo mu kirere, ni imibare, kubera ko urabibara. Iriya karandire n'uyipanga hariya ukashyira kuri ligne de temps, urashobora kuvuga ati hano amateka avuga ko byabaye. Nubwo wafata biriya ntuyirebe, ugafata amateka, okay, ukabaza amateka kuva itariki 538 mbere ya Yesu habaye iki paraporo ya Isirayeli. Kuro yari kuyaba abayuda basubire iwabo. Bageze iwabo bagende gute? Amateka aravuga ngo batangiye kubaka igicaniro imyaka 2, baragije bashaka kubaka ingoro, ariko abanzi baba benshi, biguma bigende bicumbagira, n'intambara zitangira zikanyura ari iwabo. Ayo ni amateka, Bibiliya ntabwo urayireba, okay? Hanyuma Yesu yaje ryari, ukareba amateka n'iri ya tariki nyine. Hanyuma yapfuye ryari hano. Ese nyuma ye harundi yaje muri ya envergure ya Mesiya? Ntawe. Tuvuga ngo ni ibintu biri mathematiquement calculable. Bivuga ngo rero twebwe itorero ntitukwiye kurangara, kuko kiriya cyumweru cya nyuma Isirayeli yenda kukingiramo, kandi nishobora gusinya amasezerano na Antikristo cyangwa iriya traité. Amen. Bibiliya y'Igifaransa yita alliance, niyo traité uno munsi ntabwo izayisinya itorero riri hano, ko kiriya cyumweru twebwe ntabwo kizaba turi hano. Ibyo ubimenye, kiriya cyumweru kizatangira itorero ryagiye. Isirayeli kumva ko iri menacé. Kuwa gatanu ku cyumweru tuzingira cyane ku ma evenema azaba muri ya cyumweru cya nyuma marayika yabwiye Danieli. Ese wabyumvise? Uzajya usenga, Bwana nisibakie, umfashe, unyeze, ntunganye inzira zanjye. Wanyumvise? Ibyaha uzi bivemo. Tangira ufate osere agakiza. Tangira umenye ngo utejejwe ntabwo azabona umwami. Utangire kumenya ko mbere na mbere agakiza kwikuba personnel. Ntabwo ari igihe cyo kuvuga ngo kanaka ngo muyomba ngo madamu. Turabashaka bose bamuyomba na madamu na bashangazi tujyane nabo. Ariko kila mtu na muzigo wake. Bwana akubariki.